Ntacyo, nanjye kanze nyoga, nzajya nyoga. Umva, naragikorokeye pe iki cyuzi. None cyuzi mwaragikoze? Cyuzi mwaragisukuye kabisa. Twaragisukuye nyine. Ndabona ahantu ho kwambukira hasigaye hahari. Kwambuka? Mbere umuntu yajyaga kuzenguruka hirya iriya kwa ba Kasiyane. Umva. None? Ndakubonye. Urambonye? Ndakubonye. Amafaranga Utu tuzi ariko ko y'icyuzi twakobokeye ugomba kuyazana. Amaki? Amafaranga y'icyuzi twakobokeye urayama, erega uri kuza uzambagira warega wambuka. None se kunyishyuza amafaranga y'icyuzi, ngiye n'abahaye akazi? Ntabwo si umuyobozi, aya mabuye arimo. Ndetse niba ndi umuyobozi, nijye wabahaye kampani, reka nigende. Hasi. Numuko. Ntabwo byakunda. Ibiki se? Umva, iki cyuzi cyaratuvunnye. Umva se, ngarekana naga inkweto zanjye hariya. Umva. Amafaranga y'icyuzi uri kunsaba nagenda pe. Amafaranga y'icyuzi, twakoze isuku hano hantu, twaharuye. Dore aya mabuye yose uri kubona ngo kugira ngo abaturage bambuka bajya hakurya bajye babona aho banyura. Harya ntabwo babahembye? Baduhembye ryari? Baduhembuka biyoberwa kandi ari umuyobozi. Nari nzi ko babahembye ngewe. Wese amafaranga se si bayabahaye? Nyine mbere yo kwambuka, ibi byose nitwe mubikesha. Urishyura amafaranga y'icyuzi twakobokeye, bakayabahamagara bakajya gutsindamo za mitsingi. Ya, reka. Oya, urayanyishyura ubone kugenda. Nese hari ubwo ari njye wabahaye akazi se? Umvaga babarira we. Ntabwo ari njye wabahaye akazi, birikere. Mbabarira nshuti yanjye, mbabarira pe. None se ubu se tugiye gupfa ubusa? Wa mugani waretse mwitambukira mwigenda. Oya, ntidupfe ubusa, ntabwo Gute? wambuka aya mazi utaramereza amafaranga y'icyuzi twakomeje. Amafaranga y'icyuzi se gute? Ahubwo se ibyo bintu uri kuvuga ntabwo uri kubyumva? Umva rero, reka nkubwire wa gakobwa we, sibyo? Abakobwa. Si njye wabahaye akazi, ubimenye. Umva rero nkubwire wa mugabo we, ndabizi ko uri umuyobozi kandi urabizi ko aya OK, nigiriye mu nama ku murenge, reka nigendere. Icyo kibazo nacyo ndakibagerezayo. Kugenda, genda uzenguruke ruguru iriya. Kubera iki? Icyuzi cyatugumye ntabwo ngomba kugutwara tutaratwishyura. Uko ibintu bimeze, reka nanjye nyoge. OK, ngareka nigendere, nta kibazo. Inyungu zanjye nyine. Reka Nanjye nigendere. Ujyayo. Mwebwe ikirego cyanyu ndakigeza ku kagari no ku murenge. Iki se, iki? Sinzi ibyo urimo wa mugabo we. Ako noneho uzi ko mwisize insenda. Umva, nakubwiye, ntushobora kwambuka iki cyuzi. Sinumva kirimo n'amafi, cyajemo n'amafi. Ibyo byose se mubikesha? Ego, ku cyuzi cyajemo n'amafi, ndayibonye. Nyine nawe nakubwiye ngo ibyo Umva, byose. Humura rero, ikintu ngiye kukwizeza ni kimwe: ndi bugende mbatangire ubuvugizi ku karere, niba amafaranga y'icyuzi batarayabahaye bazayabaha. Kandi amafaranga yaraje. Yaraje? Ntabwo ngiye mbizi. Ntabwo mbizi pe. Ntayo mwaduhaye. Bandetse njye? None se ayo mafaranga ntazi, ndi umuyobozi. Izo ngofero ntabwo zambaye amafaranga navunikiye. Gute? N'ibishati reba n'ibipantaro bitambaye agaciro. Waretse mwitambukira. Utambuka ujya. Ugasaniwe. Utambuka ujya, ntabwo uranyishyuramo. Umva, reka nkwereke. Oya, iki kintu cyaramvunye. Umva, mbabarira rwose, sibyo? Kandi mujye mumenya ko iyo umuntu yakoze aba arahembwa, sibyo? Uko Rero wakoze umva rero wa gakobwa. ko umuntu akeneye no kurya. Umva rero wa gakobwa, utumye ndakara byaza kukubana bibi. Ahaha. Byaza kukubana bibi. Nta kibazo, ngaho rakara. Nakubwira ngo niba ushaka amahoro, Umva. urakata ujye kuzenguruka. Ndakata njya kuzenguruka gute? Reka nigende. Oya. Uzi ko ngiye mu nama ku murenge wowe? Umva, ahubwo wakwicara hasi tukayicarana. Iki se, iki? Reka nkubwire wa, umva rero wa gakobwa, reka nkubwire wa gakobwa, hano nta muntu ureba, nagukubitira hano. Ukubitane, wakubita nde? Washoborana? Ngaho rero reka ngusabe oya, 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 oya. Reka nta n'isoni, mwajya mujya kuyasiga Ngarekanye. za mitsingi. Umva. Natwe turagaramye, turimo gusama. Umva rero, ubireke ntaza kugukubita. Umva. Sibyo? Nshuti yanjye, basi reka nkubwire rero. Umbwire iki? Reka ngende. Oya. Ndagukorera ubuvugizi kwanza, nundakaza ndagukubitira hano, ngenda ajya kukwirega. Ariko uramutse njye ntabwo wakoze. Imakayira rero ni Kandi iki kigabo ngenda gutera. Buretse, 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 ngawe intera amazi ngeze, ndajya mu nama y'umurenge nose. None tujya kunyura hano, warahakoze, wahakoze isuku, washyizemo amabuye kugira ngo Umva, reka. Umva, atansi. Umva, ngiye kukugarika hano nkukubite, nkusige nakukubise. Ugarika nese njye ntabwo wakoze. Njye no kwinywera mitsingi wa murezi. Gukora aha hantu. Nga rero reka nshobora igenda. Ndakubwira ngo ngende ngo. Kunda ku We gakobwa. Naguca hano, naguca hano. Udahaca wamureze. Naguca, naguca hano we. Reka nicireho. We nagu we wa kandi. Ariko ubundi reka nkubaze, jyewe ubu ngubu njye ndumiwe. Niba iki cyuzi niba mwaragikoze, byari ngombwa ko Urasubirayo cyangwa usubirayo? Umva rero wa gakobwa, reka nitambukire. Vuga uvuye aho, vuga uvuye aho cyangwa ubikore. Reka nitambukire. Vuga uvuye aho wa kigabo. Rero reka nkubwire. Umva, ndagutera amazi y'icyuzi. Ubu ngubu Ndagutera amazi y'icyuzi we. Ubu ngubu ugiye gutuma njya mu nama y'umurenge ntose wa nkugi. Bakiroga dusangire inyungu. Reka umva se, Inyungu ngareka zanjye ubwo ni ngaho uko reka nkubwire. Reka niyogere, ubwo zo nizo nyungu zanjye. Reka nkubwire, ngareka ninyurireho njye mu nama ku murenge, ndibuze kugaruka nkuzaniye amafaranga yawe y'icyuzi. Nakubwiye ngo naguca muri iki cyuzi ukamusiga, urumva? Ubundi wandusha imbaraga wowe. Reka nkubwire. Reka nceho, reka nceho, reka nceho. Niba ari amafaranga y'icyuzi mushaka, ndabakorera ubuvugizi bazayabaha. Nimba nkubwire. Byiza. Wowe kugira ngo kugenda gutyo gusa nguriyemo na make kandi narakobotse nyine nanjye na dukeya, sibyo? Reka nigendere rero, reka nigendere. Reka na bitanu, sibyo? So wampaye na Ngiye bitanu we. kukugarika mwaya mazi nsige Wenda na bitanu. nanagukubise Na wowe. bitanu, oya. Washana we, wowe uzo nuzo maheru. Wowe urazana. Sha. Wowe. Uracitse. Ndagucitse Uracitse nyine. sha, ugite Ndagucitse amafaranga wa y'icyuzi maheru. twakobokeye, uracitse sha. Gakoboka umutwe wa jeje. Hano we, Jesus, yewe niko mwana we, n'ubu mbashije no kumirwa. Gusa mpamagare polisi. Uyu muntu se, uyu muntu ndamenya yabaye ikira we, wagira ngo ni icyuzi. Yapfuye muri seri, mpamagare polisi. Haro, ni kuri polisi. Umva hano, mbonye umuntu. Mbonye umuntu hano mu gishanga umeze nk'uwapfuye. Igo muze mubanguke nyine mu gahenerezo mukobo. Reka mukoreho numve niba yapfuye. Hano we. Yapfuye.